boy, Lulo boy. I told you that I loved you and you didn't reply. I'm still waiting what you will tell me sometime. And that it can't be yes. Oh no, but I need to be yes for me. People want you to listen to what I ask and reply. Listen to my voice. And thank you very much. A big appreciation to all my followers, the viewers and subscribers. I'm here by the names of Rural Boy. I'm an artist and a singer and a songwriter in Rwanda. I invite you all, diasporas and all Rwandans who understand English, who listen to English, to come and view my channel. It's called the Rural Boy. I have English songs and Kinyarwanda songs. I also invite all the people from outside of our country or the foreigners to follow my channel and support me. I also thanks to Kiroso Film TV who allowed me to come and be interviewed by them. So I invite you all and I am going to sing my lovely song. Kiroso Film TV. Ni kuri Kiroso Film TV, umunsi udasanzwe, umunsi w'ibyishimo, umunsi umunezero, aho tubataramiye, aho tubagendera, aho tubereka beza, tukabereka ibyiza. Muri kumwe kandi na MC Peter umunyamakuru wa Kiroso Film TV, aho mubona muri screen kuri kamera za Kiroso Film TV muhabona umusore mwiza, umwana ukeye, umutipe ukeye, ndamubona yambaye hariyo shati ubwo ni rouge bordeaux ni iki nireba arabizi neza. Mubona muri bleu foncé, mubona muri su peresi y'icyamamare y'icyogajuru. Umusore mwiza rero ngira ngo mwese muramubona mu kamwenyu keza, mu byishimo byiza. Arashaka kubereka inyaka ndabona atayifite, ndagira ngo muhakanya abibwire mwanze mumenye hatataza guseka mutaramenya wari we bikabagora. Mwashyikira mikoro ya Kiroso Film TV mukibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Amazina ni Rural Boy. Nkuko abahanzi twinjira rero reka mbaterere aga freestyle kugira ngo mumenye ibyo nkora ni koko kari byo nje kugaragaza aha ngaha. Ndabona nta bushobozi bwo kugutereta mfite, oya nta bushobozi bwo kugutereta mfite, ntuzagerageze sinagutereta nshuti. Amazina rero yatwibwiraga muri freestyle mu njyana ye nziza cyane, ahavuga ngo ndabona nta bushobozi bwo kugutereta mfite. Ubwo rero abakobwa mwamurebaga mwese mwari mwamundagaje amaso, mukure y'amaso, nta bushobozi bwo kubatereta mfite. Ko ubushobozi buzaboneka buracyashakwa. Iminsi ni mike kandi urabona ko iyo umuntu yinjiye muri industry nk'iyi abateganya kugira ngo ahige. Mu minsi mike nzababwira ko ubushobozi bwabonetse. Nzakora indi seri ya kabiri y'iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo izaba series, nzakora nka seri 3. Hebwo uzakora nibabwira ko kabonetse. Ko kabonetse nibabwira ko kaza none kanaboneka kire kumugaragara ibindi bya nyuma. Only boy mwumvaga ni umuhungu wanyu, umusore wanyu ubabwira ko nta bushobozi bwo kubatereta afite. Mwabakobwa mwe mukure y'amaso, ariko kandi abarimya gatima ngo nibuboneka azababwira. Ubwo bizaza muri freestyle second freestyle. Ubwo zatubwira rero. Turi hano rero. Turi hano kuri kamera tugusanze mu rugo, hari wicaye mbona mwamukora ibitabo. Mwamukora ibitabo mwenda kumurika rwose n'umwandika ibitabo. Nsanze wicari hano nakubonye mu bigori hariya umeze nk'urimo utunganya imboga. Hanga ni mu rugo iwanyu? Ni mu rugo gusa ni kwicumbi nyine naho dukodesha. Urumva bwa bushobozi style ntabwo urubaka ngo mukodesha heza. Mukodesha heza hano mukodesha mufite n'akarima k'igikoni, ahantu mwasha gutera n'ibigori nka biriya turi kureba, harimo n'imboga. Ariko niryo toto ufite cyane. Umuhanzi agomba kwihaza akiha kugira ngo nijwi rye rigororoke. Murakoze cyane. Uti rero ubushobozi ntiburaboneka aha ngaha naho dukodesha naho ducumbitse, nanjye ntariko mucumbitse heza.
hari ibintu babiri. So rero abantu bakurikiye Kiroso Film TV, uyu ni umwe mu bahanzi bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu bahanzi bafite freestyle nziza zigezweho mw'iyi minsi, ariko kandi benshi mutaramenya, twifuza ko muza kumenyera kuri Kiroso Film TV. Mwumvise indirimbo yiwe, ese ni indirimbo gusa ufite cyangwa hari n'izindi? Mfite n'izindi nyinshi cyane, zimwe zino mu ndimi z'amahanga. Umaze kugira indirimbo zingahe? Maze kugira indirimbo 4. Indirimbo 4. Izo mu ndimi z'amahanga ubwo ni zimeze gute? Ni indirimbo zo mu Cyongereza, zimwe njya nziririmba abantu bakavuga ko atari nje, bakavuga ngo ni umuntu wo muri Amerika waririmbye araza ama ijwi ndarecording ubundi ntanga. Noneho rero ndumva aho bigeze ubu ngubu wabiyereka, wagira ikintu ubwira abantu, wagira icyo usobanurira abantu noneho badukurikiye kuri iyo ndirimbo nziza y'abanyamahanga, iyo abantu bajya bakumva bakumva urumwongereza. Ndagira ngo byibura ugende uduha freestyle kuri buri ndirimbo kugira ngo abantu bakurikiye Kiroso Film TV bamenye ngo ni ninde turi kumwe. Okay. Lulo boy, Lulo boy, I told you that I loved you and you didn't reply. I'm still waiting what you will tell me sometime. And that it can be yes or no, but I need to be yes for me. People want you to listen to what I ask and reply. Reka je mvuge mu rurimi rw'igifaransa ngo coup de chapeau, ngo kurira ingofero mw'iyi minsi ndimo ndabona ko ni sawa, murimo murajyamo neza. Urumva kaho karimbo kakora ku mutima. Cameraman urumva atari sawa karimbo? Aya numvise ko ufite nyedo, kiraho nakandi twumve. Kanyana, you were the one I loved this since I met you, because your love has changed in my ways of living. What you do for me, show me that you love me, babe, and I decided to love you forever. The way you love me, Kanyan, is very unique, darling. You made me crazy about you, we never let you go anywhere. The way you love me, Kanyan, is very unique, darling. You made me crazy about you, we never let you go anywhere. Thank you very much. Welcome Mr. Boy, Reborn. Badukurikiye abakurikiye mwese Kiroso Film TV, uyu muhanzi muramwumva ni umuhanzi udasanzwe. Ndagira ngo abantu mwese muri kureba mu mwitegereze neza, yitwa Liboy. Bumva kandi bamukenera n'undi ni kuri Kiroso Film TV, niho mugiye kunyura. Liboy, ndumva nakubera manager cyane. Murakoze, nategereje manager kuko nakoze ama audios bura buryo kina shootinga video. Uyu munsi rero byakemutse kuvana wageze kuri televiziyo ya Kiroso Film TV, byose byatungana. Kabisa murakoze, nzababera umukozi mwiza kandi ko ibihangano ninje byiyandikira, kandi urumva ko abantu benshi bumvise ibi bihangano byanjye bazaterana comment hasi bavuge niba koko shoboye cyangwa se nje kubarimanganya. Nanjye nzabisoma, nzakusoma comment zabo, nimbona nshoboye koko bampa courage, nanjye nzakora byinshi bibashimisha nk'abaturarwanda. Kuri Kiroso Film TV ndajya nkubwire ngo nkurikije uko twe tukumva urashoboye. Murakoze, urasobanutse kandi ndumva uri intore. Nagira ngo nkubwire ubumvise ko ugiyemo mu Cyongereza gatoya, kuko rurano ururimi rwacu ubundi kavukire karemano twe twumva. Nibuka neza yuko areka abahanzi we abahanzi urabona mu mwihanganire mwebwe mwese abamukurikiye mwamutega amatwi nta kibazo. Harimo aravugisha abantu baba bamukeneye, abahanzi nyine niko baba bameze. Liboy, ndagira ngo nkubwire ngo urisanga ugiye mwirira ndirimbo y'Icyongereza neza, utangiye kuyiririmba nibuka beat zanjye. Jewe nubwo ndi umunyamakuru ariko ndi n'umuhanzi, jewe uririmba ibyanjye, ntago njya mu bintu byinshi, ariko ndi n'umubateri. Ngenda umubateri ncuranga drum. Wumvize gutangiye kuririmba numva nagiye mu ngoma, buri iyo ziba ziri hano guhita ngo ucurangira. Buriya rero ni byiza cyane kumanagingwa n'umuntu ukora ibintu n'ubundi yumva ko ibyarimo abikunda. Ndabikunda cyane. Manager mwiza mbonye, ndamushimye, baye mushimye. Murakoze cyane. Ubwo abantu mwese rero mushaka Liboy mubanze mumenye ko nukubanza guca kuri MC Peter, umunyamakuru wa Kiroso Film TV. Niwe rembo, niwe nzira, nta wundi muntu wo kugera kuri Liboy atanciyeho. Liboy hari indirimbo ariko yatubwiye kane kandi tumaze kumva eshatu, nayo shyiraho twumve.
minsi myinshi shize ntakubona maso yanjye yahoraga mw'ibicuro umutima nawo wahoranaga urukumbuzi rudashyira none ubu ngize amahirwe yo kukubona nta kindi ngusaba ndambuye amaboko ubanguka umpobere ibicuro n'urukumbuzi birangire mpobera umara ibicuro uko ugenda unyegera biragenda bishyira mpobera shira urukumbuzi imaranye igihe kirekire nari ngukumbuye bebe aha nari ngukumbuye kuko singuherutse. Yeah. Thank you, Mr. Riboy. Reka mvuge ngo mw'iki kiganiro tugiye kugirana ndaza kugerageza tuze kuvanga indimi kuko igihugu cyacu turimo cy'u Rwanda ni igihugu cy'amahanga. Nubwo ubona ari u Rwanda ariko ni u Rwanda rwuje ibyiza, ni u Rwanda ruhiga rugahigura, ni u Rwanda rufite intego nziza yo kugeza ku bana barwo iterambere. Bagomba no kumenya ko batwigishije kandi ibyo twize tugomba kubigaragaza, tugomba no kubishyira mu bikorwa. So mu kiganiro tugiye kugirana hari ibyo nza kujya nkubaza, hari n'akanya nza kuguha ukaza kugira ikintu wabwira abantu bakurikiye Kiroso Filime TV bumva izindi ndimi, cyane ko twebwe dukurikirwa n'abanyamahanga, dukurikirwa na Afrika, dukurikirwa n'Uburayi, dukurikirwa na Amerika. Abantu bose bakoresha indimi z'icyongereza baradukurikira, ndagira ngo uze kugira message waza kubaha. Rero unanitegura ko zimwe mu ndirimbo wagiye uduha, wagiye utugaragariza wakoze ko byibura imwe tuza kuyikora ikaranga. Mwe turaza kuyikora irangire kugira ngo abantu badukurikiye baze kumenya uko imeze. Riboy ndashaka kumenya ngo ni muntu ki. Ndagira ngo abakurikiye Kiroso Filime utwibwire kandi aho uzajya wumva hari ururimi wahiniramo wisange. Riboy nkuko mubyumva izina ni ryo muntu, ni umuhungu wo mu cyaro. Riboy rero ni umusore ufite imyaka 24, avuka mu ntara y'Amajyaruguru cyangwa se muri Northern Province. Kwiyitira izina rero aho byaturutse ni ukuvuga ngo umuntu ageze hano muri Kigali yatekereje asubiza amaso inyuma, sanga gukoresha irindi zina ritanyibutsa mu rugo cyangwa se naho nazagera hose nko mwumvishe ko ubushobozi butaraza, ariko aho buzazira nzajya nibuka ko kwivuko ngomba kuhibuka bananasubirayo. Riboy rero ni umusore ufite imyaka 24 w'umuhanzi nyarwanda ukora indirimbo zo mu njyana ya R&B mu Kinyarwanda no mu Cyongereza. Ni umunyeshuri wo muri kaminuza y'u Rwanda, ndangije muri BBA Banking mu mwaka wa 3. Ubu dutegereje ko Covid iramutse ikishije make twa graduating. Ukaba uravuze uti kandi ndabatumiye cyane, mbatumiye muri graduation ni mu kwa 7 ndakeka, nitaba online izaba live, ubwo tuzabatumira kandi twiringe ko igomba kuba live, tuzayikora live kandi Kiroso Filime TV tuzaba duhari ku bwawe kugira ngo uyu munsi tuwukurikirane. Mbashimiye cyane. Riboy ni umwana wo mu cyaro wiswe izina uvuga ngo ntazibagirwa iwacu, ntazibagirwa, ntazagera hano Gikondo nkirara ukibagirwa ku ifishi, ugasanga ndi kwita waseje mu cyangwa se ahandi hantu kandi uri umwana wo ku ifishi hakurya ngiyo iyo mu Majyaruguru. Rero Riboy iyaba twese byadukundiraga mu mazina yose dufite tukaba dufitemo na byibura n'iry'iwacu mu cyaro. Wacu mu cyaro abantu benshi iyo bageze mu mujyi barahibagirwa cyane, byongeye abasore nkamwe mumaze kugera mu mujyi, mumaze kwiga amashuri nkayo ngayo, mumaze kuminuza, mugahita mwirengagiza neza karitsiye, mugahita mwumva abana mwabyirukanye mu cyaro wapi. Ese wowe wumva utekereza iki kuri bari abana basize mu cyaro? Bari abana basize mu cyaro rero nkuko nanjye nari imeze iyo ntagera hano muri Kigali, ndakeka ko iyi mpano mfite ntabwo nta hantu nari kwigaragariza. Hari bamwe na se bafite impano n'abandi bagerageza, mu ntego mfite cyangwa se muri gahunda mfite ni ukugira ngo nanjye mbe nagira uruhare nzatanga nkuko ndangiye kubona management mu musanzu wo kugira ngo promoting abandi baba bafite impano nkanjye ariko bakiriyo ku mucyaro. Riboy, ndagira ngo nkwibaze iyi mpano yawe y'ubuhanzi
n'iryari wamenye kuyifite? impano y'ubuhanzi namenye ko nyifite kera kuko nyisoza primary school numvaga indirimbo z'abandi bahanzi nkandika, ariko kubera ko ntabwo nari mfite ahantu nagaragariza ko mbishoboye, nagumye gupazistinga. Rero ndagerageza ngera muri secondary, ariko kubw'amahirwe muri university, kubera ko nari ngeze nyine n'ahantu mu mujyi hafite facilities, nagiye nsura ama studio, biba ngombwa ko ngerageza. Producer dukoranye indirimbo ya mbere arayishima, nyigesheje hanze n'abantu nabo audience bampa courage cyangwa se coup de chapeau, mpita nanjye rero gukora n'izindi nyinshi. Uyu munsi wa none umbwiye ko umaze gukora indirimbo enye, nimba numvise neza, ebyiri n'icyongereza n'ikinyarwanda n'icyongereza. Abanyarwanda muri rusange, abakurikiye Kiroso Filime TV, natwe ubwacu harimo nanjye ubwanjye urimo kubaza cyangwa kuganirira, ndagira ngo mbwire ko twishimiye impano yawe. Murakoze cyane. Kandi turakubwiye ngo go ahead, komeza utere imbere, wagura impano zawe. Nka Kiroso Filime TV tubereye hano kugufasha, nkuko tujya tubibwira abantu, tujya tubwira abantu ko ubundi tubera hano kugira tuzamura impano z'abantu bakiri batoya bakeneye nabo kugira aho bagera. Ubu nawe rero twiteguye kuzamuka kandi tuzabibafasha, turahari ku bwawe. Ndagira ngo rero twegera ku musozo, urebe ya ndirimbo y'icyongereza. Abura nanyikunze ya ndirimbo maze kuririmba nkava mu byanjye, byibura ubanze ugira ubutumwa butoya wahereza abantu bumva ururimi rw'icyongereza, ugire message ubaha yaba abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga, kuko abanyarwanda nabo dusigaye turenze, dusigaye turi mature. Ugire message waduha gatoya muri rw'icyongereza, none nusoza uze guhita dushyiraho karirimbo kugira ngo abanyarwanda bumve, byibura n'umubyeyi wakubyaye cyangwa se n'uwakureze n'abaturanyi biwanyu yumve ko Minerval itapfuye ubusa. Thank you very much. A big appreciation to all my followers, the viewers and subscribers. I'm here by the names of Rural Boy. I'm an artist and a singer and a songwriter in Rwanda. I invite you all, diasporas and all Rwandans who understand English, who listen to English, to come and view my channel. It's called The Rural Boy. I have English songs and Kinyarwanda songs. I also invite all the people from outside of our country, or the foreigners, to follow my channel and support me. I also thanks to Kiroso Film TV, who allowed me to come and be interviewed by them. So I invite you all, and I am going to sing my lovely song and the romantic song, which is called Listen to My Voice. Enjoy it and come to visit my channel and support me by liking, subscribing, commenting and sharing, so that I grow bigger and bigger. Yeah, thank you. Before singing, let me tell us in Kinyarwanda. Abantu mwarimu mukurikiye mwumvaga neza mutumva ururimi rw'icyongereza yavugaga, yarimo avuga ko yishimiye kuba kwino channel, yishimiye kubana namwe no ku imbere yanyu abari mu Rwanda n'abari mu mahanga, abasaba ubufasha kumushyigikira no kumuba inyuma no kuri channel yiwe ya Rural Boy. Ndagira ngo mbabwire ko mugomba kumuba inyuma, buri araza kuduhana nimero ziwe za telefone, abafite ibitekerezo n'icyo bamufashisha mu nyunganizi z'ibitekerezo, kugira ngo mwese muze kumuba hafi. Muri kumwe na MC Peter, mukurikire neza iyi ndirimbo yiwe. Thank you. Rural Boy, Rural Boy. I told you that I loved you and you didn't reply. I'm still waiting what you will tell me sometime. And that it can't be yes, oh no, but I need to be yes for me. People want you to listen what I ask and reply. Listen to my voice and give them praise in your heart. My life's in your hands, save now. I can't survive when I'm missing my life. If you want to see all this song, view to Rural Boy channel and make subscribe. Thank you very much. Thank you too. Ya, reka rero tumushimire tugana ku musozo. Reka ngira ikintu namusaba yabwira kandi nanone abadukurikiye, niba ari abantu bumva wasuhuza
bagomba kujya bagukurikira kuri channel ya Kiroso Filime TV, niho honyine ashakirwa gusa, abandi bose mugomba guca kuri MC Peter kugira ngo mumugereho. Hari umuntu waba ushaka gusuhuza cyangwa ufite ubutumwa wamuha, wabikora noneho ukatanga nimero yawe ya telefone. Muri rusange ndifuza gusuhuza abanyarwanda bose, cyane cyane abatangiye kunkurikira, ni inkunga ikomeye, bamaze kunzamura channel yanjye imaze gukura ku rwego rwanjye, kuko abantu b'abakorege nibo tuziranye gusa. Ubwo ndakeka ubwo natangiye kugera no ku mateleviziyo n'abandi baturarwanda bazamenya. Mbaye mbashimiye kandi mbasabye kugira ngo uzagera kuri channel yanjye azasige anteye inkunga, kuri subscribe, ame comment cyangwa se anasharing ibihangano byanjye. Komeza wari umaze gusuza abantu, sinzi nimba hari warusigaje agomba gusuza ndetse na nimero ya telefone, twegera ku musozo. Okay, uwo nsigaje gusuza wihariye ni umuproducer wanjye y'inkorera indirimbo, producer Nexus. Ndamusuhuje cyane ahari, akomereze impano ye ahageze, ajya nkorera indirimbo neza cyane. Nimero ya telefone rero ni 078 9500 611. Iyo niyo wanshakaho kuri WhatsApp, ni nayo nimero yanjye nkoresha isanzwe. Murakoze cyane abakurikiraho Kiroso Filime TV. Ubundi butumwa bwanyu bugufi mwashaka kutugezaho, mwareba ku amwe mu mafilime aba kwino channel ya Kiroso Filime TV. Habaho Papa Kiroso, habaho Amarembo y'Ikuzimu inasobanuye mu Kinyarwanda, hakabaho kandi niyo bita My Life, hariho Papa Karimunda, hariho nyinshi amakomedi agiye atandukanye, Komanda, hajya hariho nyinshi zikangurira abantu kwirinda covid. Mwagera kwino channel, iyo umaze kureba imwe muri zo filime, inyuma habaho nimero ya telefone ushobora gutangira ubutumwa bwawe bwadufasha, ariko comment zawe, like zawe, subscribe ndetse na share ni bimwe mu nyunganizi bidufasha kugira ngo tubashe kuguma kwagura ibikorwa no kubagezaho byose kandi ku gihe. Reka rero tubasezere tubwira Lord Boy ngo turagushimiye, ubutaha kandi nabwo nitugutumira uzazubane natwe kugira ngo dususurutse abanyarwanda. Nanjye ndabashimiye, murakoze cyane kandi aho muzanyenera musambona ndahari. Bye bye. Kiroso Filime TV.